bibwira ko ndi hehe. Sasa rero ifi igeze mu mazi apana, ntabwo ifi iri kuri bishi, ndavuga kuri plage. Ifi iri mu mazi igeze i Nyamirambo uwe neza, ntabwo yamwanyuma wamarize, ariko fora ndi hehe. Niba ujya uza i Nyamirambo fora ubu ndi hehe, kugira ngo tubyemere koko yuko nawe uri umuntu w'inyabibyose. Mvuye town kuri mama Rwagasabo TV ku kazi, ndi mu mujyi hariya mu Kadomo, uri kure cyane n'ifi iri kuri plage hejuru, ariko ubu ndi mu mazi Nyamirambo iwacu. If you want, come on. Ndabona umuntu uri hano rwose nuko ni kufotoringa video, sinzi urahagana he, ariko uko byagenda kose nawe ushobora kubura byose, ushobora kwandika muri commentaire uti so now genda aha cyangwa uraha n'aha, ariko ubwo rero nabaje mu ntebe yahisemo kopera mumenye nahisemo hamenya nicyo kibazo. Abantu bamuze kureba kanakara hangaha nabayobeje mutazi aho ndi, uretse ko mushobora kuhamenya nibura ubu mwahamenya, kubera ko wenda nshobora kubasogongeza mukabona ahari. Nari kwa Makoko none ngeze kwa Shehe Gahutu's building. Ngayo nguko rero, ngayo nguko, reka dushyiremo pause kugira ngo